Yes, ndabashuhuje, mbahaye ikaze kuri Shafizo Films. Uwiteka Imana abahe umugisha. Ikaze rero aho tuganira ku bahanzi ba kera b'ibyamamare babayeho bakomeye cyane mu mateka, bakomeye biteye ubwoba, bakoze hit cyangwa se bakoze ibitangaza, bakoze ibintu bitabaho, ibintu biteye ubwoba. Na n'ubu tukiririmba, na n'ubu tukivuga. Kenshi na kenshi uyu munsi tugiye kwibanda ku muhanzi w'umunyanigeria wakoze amahiti utangaje cyane. Turavuga ku bibi n'ibyiza yakoze, ibi ni ibyiza yakoze, ibyiza nibyo turabanza, dukurikizeho ibibi. Ikindi kandi, nitumara kuganira kuri ibyo, turajya tuganire no ku kanyama bita urukwavu. Turaba tuganira ku bahanzi b'ibyamamare byabaye, duhindukiye tuganire no ku kanyama cyangwa se ku itungo muri rusange. Uyu munsi rero tugiye kuganira kuri uwo muhanzi, umuhanzi Yampano yakozeho indirimbo, ya ndirimbo yavuga ngo ndi kwikubita umutwe w'ikunjyane mu mazi, ngo yambaye nk'iki, nka Fela Kuti. Oh, okay, tugiye kuganira ku muhanzi ukomeye cyane bita Fela Kuti, umuhanzi w'icyamamare wo muri Nigeria. Ye, tugiye kuganira ku bibi n'ibyiza yakoze. Uyu muhanzi rero yavutse ni tariki 15 Ukwakira 1938, Abeokuta, Nigeria. Uyu muhanzi tugiye kumutwikira nubwo inzira zizarangiye. Turavuga ku bibi n'iki ni ibyiza. Izina rye ryuzuye cyangwa se izina rye se yiswe n'ababyeyi ni Fela Anikulapo Kuti. Iryo ni ryo zina yiswe n'iki n'ababyeyi. Se umubyara ni umupasiteri, ni umupasiteri, pasiteri cyangwa se ni umwarimu. Yari umupasiteri akaba n'iki, ni umwarimu. Fela Kuti rero ni umuntu, umuhungu w'umunyanigeria waturirimbiye cyane kandi turanamukunda bya danger. Yatangije injyana ya Afrobeat, iri Afrobeat turirimba, iri Afrobeat ba mama baririmba, iri Afrobeat ba papa baririmba, iri Afrobeat bakuru bacu baririmba ndetse n'abarumuna bacu. Ushobora kuyikunda cyangwa se utayikunda, iyo injyana yatanzwe n'umuhanzi bita Fela Kuti, iyo umunyanigeria. Reka twikomereze. Fela Kuti rero mama we yari umugore w'intwari cyane, waranira ubwigenge cyangwa se uburenganzira bw'abagore, uburenganzira bw'abamama, uburenganzira bw'ababyeyi. Murabizi ko kera habagaho ibintu byo kutagira uburenganzira mu babyeyi, ntibajye kwiga, ngo hari imirimo ntibakoraga, gender balance, hari imirimo batakoraga, hari imirimo batari bashinzwe gukora, ntabwo bigaga. Ibyo ni byo mama wa Fela Kuti yagendaga yigisha. Nyina yaharaniraga uburenganzira bw'ababyeyi ndetse n'iki n'ubw'abaturage. Abaturage be, nibo yaravuga ati ibi ni ibi ni ibi ni bikwiye gukorwa. Ndetse ni nawe ngo wigishije Fela Kuti cyangwa se umwana we cyangwa se umuhungu we kudatinya kuvuga ukuri. Yari ari muri leta ibatwaza igitugu. Yari ari muri leta ibatwaza igitugu, yigisha umwana we kuvugisha ukuri. Umwana we rero arangije, reka twikomereze, amashuri n'intangiriro ze z'ubuzima bwe cyangwa se ubuzima bwe kuri iyi si cyangwa se bw'umuziki. Fela Kuti yize umuziki muri London, aho ni mu Bwongereza. Niho yize umuziki, College of Music, yize gucuranga section of saxophone, ndetse na piano. Piano niho yiziye, nibyo yize cyane. Ye yize gucuranga ibyo byose nabivuze, atangira itsinda ryitwaga Chorale Repetition. Yeah. Mu ntangiriro yakinaga jazz cyangwa se shaizi na behave. Okay, kadukomeze. Kuvuka kwa Afrobeat rero, turakomeza. Kuvuka kwa Afrobeat, Fela Kuti, uburyo byagenze mu gihe mu mwaka w'1969, Fela Kuti cyangwa se Fela yagiye muri Amerika, ahura n'abarwanashyaka b'abirabura. Aho niho yatangiriye cyangwa se yigiye igitekerezo cyo gukoresha umuziki we nk'intwaro. Turi ku byiza byandi bya Fela Kuti. Aho niho yatangiriye intwaro yo gukoresha umuziki we. Ntiyakoresheje imbunda, amasasu, inkota, imihoro, no yakoresheje umuziki we nk'intwaro kirimbuzi. Urubyiruko tugomba gukoresha impano zacu, ariko tukazikoresha mu byiza, apana ibibi. No ibibi birimbura ahazaza hacu, inshuti yanjye, uramenye. Fela Kuti rero turimo turavuga ku byiza yakoze. Nibwo yatangiye kwiga, nibwo yize igitekerezo.